ariko nawe urasetsa ubuse koko mu byukuri ameza ngayo nyine maze kurumva ari ibintu birenze ariko nyinjishamo nkaza nuko rimwe na rimwe wowe uri mu kazi kenshi ntiduhuze ya ariko ningaruka ndaza nzaza tuvugane kabisa kandi rwose nawe ufite n'abakuru meza cyane ntabwo urumva ntabwo yabura I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Check. What? Ibi se birashoboka. Haraba byeyi basa neza. Urakoze. Bari bakeye. Noneho bakavuga amagambo aryoshye. Bavugaga ikintu nkumva. Yo, nkumva naguruka. Izina ry'Imana. Ariko hari ikintu cyantunguye. Siko nagize ngo n'undi muntu twagiye gusabira. Gute se? Nagiye kumva numva ngo James. Niba se James ninde? None se kira yitwa James. Mama Frere ko zuko wagira ngo ntituziranye buryo kire yitwa James wa kintu kira yitwa James buriye nuko hari amazina abana bihitiramo bura no kuva kera natwe James ntabwo tujya twibuka ko aryitwa tujo ntabwo kinkunda nakwangiriza umwana wa mama nose ubwo ngaho rero se nagutuye ikibazo sinakubwiye ukuntu mukuru wawe asigaye yarigize nabi ukuntu tutakiri guhuza ukuntu dusigaye twumvika tutacyumvikana nako ukuntu nyine yarakaye yabaye undi muntu kandi njyewe yampishe ntago none hari ikindi utazi ejo twarareye tumaze kurya tujya mu cyumba tugiye kuryama akugiriye mu buriri n'igipantaro ntambwane se gahi uri muzima ejo ntiyari yambaye ikoboyi iriya pantaro y'ikoboyi yayiraranye ntabwo bishoboka yabyutse aranayigendana ubungubu nuza kumubona urumirwa ibaza ahageze ahararana igikoboyi ahubwo mbwira cyagiye mwaraganiriye akubwira twaraganiriye akubwira ko afite ikihe kibazo se twaraganiriye twabanje kuganirira ahangaha mu rugo ntubwo twizamukira tujya hariya ku muhanda gatoya mushyiriremo n'agacupa kuko uburyo umuntu yashyizemo akantu hari ukuntu avugisha ngo byose aranabivuga ahubwo ntabanga abagifite ariko yarananiye pe oya yaranse naramuje gahima hari ikibazo waba ufite mu rugo se ari ukuntu biba bitari kugenda neza ibyo mbabara ko nta kintu yakubwiye nta kintu na kimwe naragoragoje njya hirya nca hino birangiye nta kintu kimwe ngize ambwira gusa ariko ndakomeza ngerageze muvugishe ndebe ko hari ikintu cyazamuvamo ariko wenda nshobora kuba nkeka ko yaba yarakurakariye hari nk'ikintu wamukoreye ahubwo wowe urisuzuma muri wowe neza ukumva nta kibazo ufite ndabyumva rega yive ntazibana zidakomana amahembe byanashoboka ko hari ikintu nakoze akaba yarandakariye ariko ntabwo nkizi kandi kukimenyesha no kukimbwira byatuma nyine musaba imbabazi wenda n'ubutasinza cyongere n'ese kundakarira arumva ari naragerageje nkubita hirya nca yinukirwa nimba tuzashakaho umuntu w'umusaza ngiye akaba yaravuze ngo ndi umwana kuri we umusaza akaba ariho yakuye yamubwira iki wowe mwene nyina wowe mwumvikana wowe maraso ye wange turi n'inshuti ahubwo magara araguhishe tumukorera iki usigaye mafite ikibazo tuvugishije ukuri nsigaye mbona akunda kugenda cyane wamushyiraho ingenzi buriya nirye nirye rwose ni ukuri nagize ngo wagize ngo nibeshye nahoze ngira ngo n'undi muntu bagiye gusabira nkavuga nise nagiye gusabira uwo ntazi rekada naho kumbe nuko bimeze rero niko ngira yitwa James
icyo nakubwira cyo byari moto moto nakwambiye moto moto ariko kandi urabiza ahantu twaserutse se nda ubone nyine buriya nimagine gukuntu wicaye wicaye uye nicaraga bikanga nkihengeka mongera nkihengura bikanga by'urusirimo ariko byari biryoshye mbese aho utari habaye ibiruri ko nabonye bya kumuriro ari irembo none cyo bita gusaba noneho nubukwe nyabukwe nyirizina uzumve ngo umuriro uzaka ariko nkandagirira hano wabyaye neza kubyara neza gusa se ongeraho ngo wabyaye neza noneho mukazana dufite wamubonye navivuye wamwitegereje sha umva pe mama fre iyo ntekereje abuzukuru nzabona ndebe ukuntu igisore cyanjye kitwa kira kuntu ari igisore oyavuga James kugira ngo ndimenye kuko gukomeza kuvuga kira numvise twagiye gusabira James ntago ndi kubyumva noneho James wanje ndebe uburyo areshya ari igisore kikibogare noneho rishyiraho queen ariko mana nze ikizungereza kimeze kuriyo ikizuba zuba igitomati ikivaze aho kumana nje noneho iyo ndibaza nk'umwana wabo w'umukobwa bazabyara azabameze gute gap nyine tukamenye se nabahe abantu baganira abo bantu nibo umuntu yazabaza kereka ari wowe ubwawe ubikurikiranye ingenzi azahamukera ariko usuntu abantu bahana ari abaturage wa mugura utumucungira gahima agatagenda akabimubwira. Yewe tubangwe ngo. Cyagahima bakwicana yasoma ku icupa rye atuzi nibindi ndi hano ndi kugucunga. Oya. Reka mwereke. Njye no ngiye ngiye kubyikurikiranira. Naka kanya bwo ndahita njya ku muhanda. Sindi ubura ahantu yanyuze. Akibaza umugabo ejo wiriwe wambaye imyenda ninjoro akajya kubyama agakuraho agapira gusakajugunyaho akararana urwo rukoboyi mu gitondo yabyutse yarugendanye. Cyagahima mba mbona ntazi ikindi kibazo afite. Nta nubwo rero gufasha n'imirimo. Ano ndi ari umugabo w'umirimo afashe imirimo kundi ukaye kunagega mu nari mudakorwaho ibintu byose yaramfashaga duseka tuganira nyine tumeranye neza ariko muri iki gihe gahima n'undi wundi nuko yahuye nange narakijijwe nkaba ibintu byose nca make nkabyirengagiza nkamera nkaho ntabibonye naho ubundi yeze ko ari nka mbere urwa rwa rwarangiye gahima ari we nange ndi wanje oya jojo uramenye utazasenya umuntu mukuru njye urugo rwanyu ndarukunda pe ntago ari byo ngamije sinabyo nifuza ahubwo nifuza ko umwami Yesu yatugendera gahima kongera kagaruka mu bumuntu pe ariko nanone ngo iyo urugamba rukomeye rwa rugiye kurangira izere ko ngo nyuma y'ibi bihe nyuma y'ibibazo muri gucamo izuba rigiye kurasa sibyo iverka mwizereremo basuzwe reka mwita njye kumuhanda njye gushaka ahantu ari murebe reka nange ndebe utwomba ndi ndamutse mubonye nkabona abantu bari gusangira nibo nazabaza amakuru nimba nta kintu byababwira wowe bikurikirane mu bwenge icyo nzi cyo uzabivumbura jojo mwizere wege ndagukunda ntabwo munifuza kuko ntabwo nange ndahangayitse reka none uzi umuntu ukurakariye utazi ngo yarakajwe n'iki icyo kibazo cye unarinze ko twutuna n'igihe tugiraga none nawe nimba yaratwadukanye gute bivuga ngo nini mico y'iwanyu oya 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 tujye kumuta ese ngo ugende cyo kumucunga ariko nange nshaka ibyo nteka urasanga byahiye tuvugisha ukuri abuzukuru niba ataza basa na nyirakuru bazaza basa na nyirakuru waroroshye nyirakuru waroroshye eh oya bazaba ari be ko nari mwiza nange ntunkinishe numbone gutya mu bukecuru ngo ugire ngo ko nari uracyari icyuma ariko ko nari sine muko oya nuburi icyuma pe ubeshe se wapi umushuti yanje ariko byari umuriro ereka nabwo mfotoreye nibyo bazima n'ese sinabikoherereje nyine hari utuntu wagiye gusimbo ndashaka kutwosimbutse twose udutondagurire hano nishime menye mbese mere nkaho nange narindiyo uzi ko wagira ngo bwari ubukwe rahikada batwakiriye neza hari ikiryo salade urabizi yuko kwakundi kwawe gukunda salade nagize isoni nari kugira gutya uzi bari kugusekanya buso kankoze isoni ntabwo inkora mutibanje yasebera hari ariko nabikora waruye nyine byagiye rimo ndi umubyeyi wiyubashye sesa birumva sinza ahantu nyine ibintu byo kwibaha sinza aho nabitiye shiduka binguye uso kuvuza ibyo kurya nkumva igifu neza neza uziko kubera ko nari ntegereje amakuru siko ntigeze ndya nukuri ku imana burya ngewe yo mfite ibintu by'ibineza neza by'ibyishimo kurya birananira urabizi kuva kera reka ronge kureba ukuntu nirwanaho zana gasombe n'agacirisha nange nkarye numva uko mbaye aha utanyera to nawe masalade yawe wariye uramenye
Washyira hagasenda ubwo bawivuye indwara zose ahubwo mfashe nje kuza ubwo ngo uri gukora urukingo fashe nyine nje kubizanira guremeye ureme nje kuzana usenda n'umunyu ko ndareka ngufashe ndebe ikikora icyo ntakwemera n'ukubishyira aha kuko ushobora kubirya ah ntarara mu bitaro mama ya smogati kire amahero maze gucira muri aho reka nzo Rona wakuntu mukoba nkuriya ndasimutse
bikazahura ntagenda hari igihe byazamwira ajyanwe n'iki nese umuntu akiri umunyu n'urusenda nese warara mu bitaro si umuti oya nta muti uri mu ngo wasanga ari uburozi akinekira naryoshye da cyakoze urakoze buno iki gito cyari kuzagira gutya kigashira ntiriwe njyaho twakubikiraga nuko hari igihe nyine utazaga aha njye buri munsi ndarirya ari ngenye yo nsinibuke n'ibyo kurya ibiryo irahaza ariko ujye urya mike imineke yantwara iki ibintu byose siyo bikabije biba bibi ko n'ubu ugiye kongera uruhinja imineke yantwara iki iyo bikabije biba bibi ushobora kugutera ikindi kibazo kakuzamurira nk'isukari arungira nasukari ugira nasukari ngira iyo kuzamuka nayo ese cyakora disi ndishimye nanjye ndishimye kuko ubona uri guseka kuko ubona nkubwira ijambo ukansubiza neza nabirukaga kera rero urumva ko mfite ibyishimo nari maze iminsi mfite gahima utari uwanjye nari gahima wanjye yagarutse ndabaye ibihe byose hari igihe iminsi iba mibi umutima w'umuntu ukaba wuzuye umwijima gusa oya bibaho ariko ntazi abantu nyine zidakomana amahembe bibaho gusa icy'ingenzi ni uko umuntu amenya ko wenda hari akantu kahindutse akaba yagaruka mu bumuntu ndumva ameze neza kandi rero iyo utari guseka iyo utishimye rwose urugendo ukava mu bisi nkubishye ushaka amafaranga ngiye ngo gushaka amafaranga kandi ryashyambaye namaze kubona umukiriya waryo nzi ko ngiye kubona amafaranga ibintu bikagenda neza tugakora tugakira hano tukaba ba gitifu w'akagari twe tuyoboye akoze umuyoboye uza gitifu utarize ahubwo wowe ntibwo ishyamba warigurishije aho ngaho twaganira mbaza ati gute nawe umukiriya ariko nyine sindarigurisha niyo nadari ngo nimaye warigurishe urumva uriya amafaranga ntukayavangana niyora niyo niba wagiye kujya gushaka amafaranga ntagiye yaza muntu mukanahuriza hamwe bikagenda neza ahubwo ikindi nimba n'ubundi ishyamba ugiye kwigurisha ni ngombwa mufatanye na niyo ishyamba ko ndi kurigurisha kujya wangena niyo ridukore ubundi niyo yadaye nabandi kurisha reka da reka nkwereke nawe nkeneye imikorere kare nagufasha ugatera imbere zibavare nimba unaniwe kunyumva ataha kakorerwa inkwa n'ishyushye ngiye nakorana nawe mpfana iki nawe bare nukancu muze ngiye nibereye mu gahinda kanjye burukuncu muze ndi kwisabira imana ngo imbabare bare taha rega wowe ikibazo ni uko ibintu byose ubyuka inabi nk'ubwo ngubwo mu by'ukuri nanjye ko n'umuntu nk'abandi niho siniyo rushaka bare wanze ibyo ugataha umva nyine niyo ariko umuntu uzamubona ariko ikindi ntabwo nimba ari umushinga wawe tega nkubaze niyo ari hehe basi ngo njye kumwinginga ndebe ko yakemera nimba ari amafaranga agiye gushaka nkayashaka nkareka basi ntaragenda niyo ntabwo yagenda niyo aracyari mu rugo ari mu rugo ari mu rugo ariko ikibazo umva nyine ntabwo se mva haruna shereka njye kwiyambara ndi baze dore ikibazo cyane ibintu byose wubuka kano kanya mvuyeyo ari kumwe na nyina kandi uzi ko nyina nawe atajya avugirwamo wowe wabonye iyo ushaka kumufatisha kugenda gakeya ugenda uhubuka neza umusaza ari mu cyangwa warunwe mbwire umusaza gusa mu minsi ishize wari wabaye imisatsi wari washoboye ku nkoyi ubwanwa n'ibikini miki byose ni ukugira nyine ugasubira no muri saro bakagukoraho ukongera ukaba wagahima waka ngira ucangamuka ariko ngira ucangamuka ibyo bintu byo kwijya gutya nk'abasaza ruya nyine gahima wa wundi twirirwaga duseka dukina tuganira ibintu byose reka nizere ko nanjye biri bugende biza rega tubyemeranyije tukaguma mu nzira imwe ni ukuri twaba amahoro ngo abafite umwami yesu bahora mu mahoro ngira amahirwe yanjye nuko nikirijwe ntakiriye agakiza niyo mbabaye nagutangira ubuhamya buriya njya kukaragwa nkapfukama nkasenga nkatabaza iyo mu ijuru ikampa umunezero icyo wambwira byose nkabyakira nyine nkabasha kubaho ntuje hari igihe abantu bajya bavuga ngo hari igihe abantu bakizwa nabi njyewe ndi umugabo wo kubihana yuko wakijijwe kandi ugakizwa neza kandi burya bavuga yuko umutangabuhamya w'umuntu wa mbere nubu babana mu nzu imwe urane ubuzi buri kintu cyo aya ni ukuri navuga ibindi nasebanye nagira ariko urakijijwe amen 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 kandi iyo umuntu afite umugore ukijijwe
ameze nk'umuntu ubana n'Imana mu rugo rwe. Nicyo kintu buri nshimira nyagasani. Nubwo nacike. Ariko gahi Bibiliya yarigira avuga ngo Imana iri muri twe. Nta papa kuma no dia kurenze. Se navuga kimwana wanje. Nzaye ko ishimire. Ariko ndishimye pe. Ndishimye kandi ese nubona ko na soso nawe yabuze ibyo avuga. Oya noneho soso ntazongera kunteraho amagambo kuko yari yaranzengereje. Ariko si ibintu none bizaba. Si ibintu ni gutubyemeye. Kambivuge imbere ya papa. Reka ngusetse rero. Nagiye kubona mbo soso yaje kwakira abashyitsi. Ntabwo niba ari soni zamwishe. Yamaze gufungura fanta. Sinongeye kumubona. Nzeye kuguma. Sinaye kuguma mu basaza. Nunizewe. Wikiye n'isuko rushinzwe kwa server wowe warugiye he n'indi kubasoni n'indi kubacungira ese wabonye ikintu yambaye amakanzu maremare rero wagira ngo bagiye kumutera ivu dufite abashitsi cyangwa ashaka kuyobye bagiye ngo niwe mugene twe dufite abashitsi bakuze twagombaga kuza kubakira twambaye neza twikwije eh uko ari wikwije kwije meze ne ahozo soso kandi ndikuba muzitse kwi soso ashokora atekereje ko ari guse kuzama bwa busore bwiza akaza kuroba arabirangije azimisaza ibyo byine numvaga byanze yuko zari bubone ko mu nk'abasore byuze nk'abatatu kwi asubiye aba ko biri ari gahunda y'abantu bakuru abapapa n'abasore se baherekeza basaza wababonye ntabona abonye nuko rero bihangane Yves, mugiye tugiye Kigali wowe na Yves Yves uvuye he uvuye mu rugo ugiye Kigali mama wawe yabikwemereye mama yaze kubyemera mufungana umutwe ndagenda umese niyizera mama nago ashaka kunifatira imyanzuro umuntu umugabo abashaka ibyo byose abimfatira imbyemezo umunanye mva nabaye umuntu umugabo ujute kuje na wese igirwa n'umugabo ubumugabo kwera kwasuzugwe mu wawe ntabwo namusuzugwe nafashe icyemezo wafashe icyemezo mama bari kuzana amaranga mutima mu bintu cy'abantu babagabo isika mubaze niyo ubundi uwo mugisha uri kujya gushaka urumva uzabona gute mama wawe atagushyigikiye yangane muri dote bazaza ari benshi abo muri Amerika Burayi abo bazambarana abasore bazaba bahari pe cyukuze kandi bwiza papa twishimye numvaga mfite ubwoba numvaga nyine ari ya mitwe y'abasore b'i Kigali numva nakubeshye nabonye ababyeyi batungutse ndavuga ati cyukora ntababeshye nanjye hari igihe najyaga ntekereza kuri ibi bintu mpumangizemo icyikango ukumva bitazaba nkumva kuvuga ngo umuntu ari muri Amerika aje gusaba ariko mbonye uriya musazaje uzi ko n'ubushize twaganiriye turi muri hotel numva icyizere kiragarutse njye ndashimira Imana ko byagenze neza njye numva byandenze nyine nkumva nanaza ahangaha ariko nahisemo amagara James hari icyo ngusaba rero njye ntabwo ibintu bitinda ugomba kuvugana na James hakiri kare mugapanga ibintu vuba iyi meshi karangira tuzi aho duhagaze namuhamagaye nshango tuganire no kundi ibintu nyine byinshi kuko ko yari mu kazi yarambwira ngo ari busy ubwo ambwira ko turaza kuvugana naho guka ako nyine nawe yishimye ko byaciyemo ndavuga ati papa ntabwo ari buze kuduhinduka naho gashe ntabwo yabikora ese buriya kwi iyo bavuga ngo bagiye kugutwara uburyo bari kwemera ukagenda ari kunsiga nse nagenda ngagusiga eh ngane wumva nawe nyumvire ubwo rero nibaza no gusaba no gukuzavuga ngo ndacyari oya icyo gihe umuntu azaba yarabyiteguye ehe ngane se hari ya gufata irembo
nyine ugomba kwanzwa. None umusore naramukaje avuga ati ngiye uyu munsi ndamutahana. Simusika. Simusika. Oya. Uyobaye ko imigisha myinshi dukorera ari yo ababyeyi bacu baba baba. Yamaye umugisha isengurije ikiganza mu mutwe se yamaye. Yakojeje ikiganza mu mutwe he ryari. Nusimbe aba. Iyo aba mama wa yabyemeye ndabiza banaguherekeje. Kuki ataguherekeje? Uje wenyine. Asigaye ari kurira nyina baba nago biramushenguje. Nuko nyine atakwemereye kugenda. Uri kujya mama atakwemereye. Tengi ikigari nyambo nago ibyo muraza kubimbira ngenge ikigari. Niyo naho uri buke. Kwanza ubundi Yves ni yari yamye ngonze kuza kumusanga n'uturi sangaye. Nde kwisa. Man is akundi indire Man is awanye nawe uzanegereze zazanje nabanye ndumu uretse gato mbanze nkubwire twumvikane njewe nago nakomeza gukundana nawe usuzugura mama wawe niba uzi ko dashobora kubahiriza ibyo mama wari gushaka kubwira ubwo nange ujya mu mugi unyibagirwe ubuntu uraje uraje njewe ibintu byo nari gushaka by'abantu bamfatira ibyemezo nkaho njye nari umuntu ugomba kwifatira icyemezo wowe ufatira icyemezo nkande wowe na nyoko wanyu mufatira icyemezo nkande nkabade. Eh urumva wakuze ijigo rya byimbye ku buryo wumva ko ugomba kugenda. Njewe ngomba kugenda nafashe icyemezo umuntu umugabo nge gushaka amafaranga nzagaruke ndi gutwara imodoka mfite imodoka 20 nko ive yambwiye nzagaruke. Njya gusohokana nanga gusohokana muri makumba nkagura ibimvanye. Ugomba guca mu nzira nziza. Aha. Nawe ndumva harimo kandi. Yari bateruye. Eh? Gusa umva ko bari kuguhesha ishema. Ngicyo nshaka se kwa. Ngira nimba ari byo ushaka bite mbira je. Ngiye byo ushaka nuko ngushyingira ukagenda mu buryo bwiza. Eh. Exactly. Ariko ntuzazana ibintu by'imikino ngo hari undi musore ngo nari naremereye ngo urabona ngo ibi ni ibi. Ariko iyo bafashe ibi babyaranye. Birangiye. Nta mikino nta nakandi kasana cyangwa kaza kurutuza uruhande. Uri kumva? Nta wundi musore nyine ya. Papa ukubizi ya undi musore cyo. Ejo tasaza ngo tengo yari geri ngo yari boyfriend wanje ngo none urabona ngo yibutse ko twabanye eh. Umwanya nawo nabona. Tuhora turi bize mu kazi. Uwo wabona umwanya wa James ukabona wa kazi ukabona n'uwa bandi bantu. Okay. Ngaho rero genda wicare utekereze ko ugiye gushinga urugo ugomba gukuruka ava mu bwana ukamenya uko umugore yitwara yari kumwe n'umugabo ibindi byose ku ruhande. Oya bakobwa bazamukorera bread shop. Sawa, nzabashyigikira. Ngaho musigaye muganira nanjye. Uziko bise ngira ubwoba. Ese ubundira, uwo mujyi ugiyemo ko bijya byangana. Ugiyeyo bikanga waza. Bikanga gute? Ngenjiye inama na maji. Ngiye bambwiye ko abantu bose bavuye ari baturutse inda. Bagenda bagafatisha bakarushana bakavukira babo bakavukira ikigali nakintu baba bibereye afite imodoka zinga afite duka ry'amatelefone kandi amatelefone ngo smartphone amatelefone iPhone ahenze uzi imyaka byamutwaye se nkanye se bivuga ngo ngumfata iyo myaka ariko se guki utari gutegeza ku rungenge ngomba kumanga mu rugo naterambere riri kuza ubundi ubona hazazangira ngahambwira hazazangye nahahe ese ubundi kuki wumva ko hazazahawe hari ikigali kuki hataba ikigali se kuki nyine hagomba kuba mu cyaro. Kucimana nazikanyana nagereyo basi ndebe niyo kigali ibaze mpfuye nanazi nkuru kigali ngimera gute usobanura manje cyabo uzukuranya nyamabyira ngo bambaje ngo kigali merite ntanye mbabwira ibiki mama wawe nago yakubwiye ko umuntu ugiye kigali apfa genda ngaho ujya kagende mpfe nongere nzuke ngaruke niyo wambabari ikagira gusa kunyu je hano nafunze umutwe ntabaye umuntu w'umugabo nago nyiri wani yori musanzwe muzi nisi wagiye byahindutse kunyumva ese undi vive yaguhaye ibiki tugiye kigali nakinyo amaye twa tugiye kigali tugiye guhiga amafaranga duhiga ubuzima niyo wagerageje ukanyumva reka ngende ndekura niyo urage kandi rewe nde ushaka amahana njye nge kuguhigira nze nzaze ngaruka urukundo rwanjye nawe rwarakomeye niyo niyo mani kundi ndagukunda ndagaburaza buri munsi ngeza ndana nakugisha nuba kurumeze na muzaza kugira ubundi ubundi rero kiba mama niyo ri ndamubwira iki kuko niyo ri wajya bamuruze niyo niyo ri ngwina nkwa kantu njanira ikigali.